Perezida Mugheni Ekuzi, mpagarariye Recent Group Limited ikorera mu Karere ka Huye, Intara y'Amajyepfo. Recent Group Limited ikaba ikora amavuta yongera agaciro igihingwa cya avoka, igikoramo amavuta yo kurya. Uyu mushinga twawutangiye nyuma yo kubona umusaruro mwinshi cyane wa avoka nko gusa mu Karere kacu ndetse no muri karitsiye dutuye, bituma tugira igitekerezo cy'uburyo twazifata tukazongera agaciro tukazikoramo izindi produkti zibasha kubikika igihe kirekire. Aya mavuta ya avoka ni amavuta meza akungahaye ku ntungamubiri zitandukanye, akaba afasha abantu bafite indwara by'umwihariko nk'abarwayi za hepatite, indwara z'umutima, za kanseri, bitewe n'intungamubiri yibitseho, abafasha kongera ubudahangarwa bw'umubiri no kubasha guhangana na za ndwara baba bafite. Uburyo dukora aya mavuta ya avoka, dukoresha avoka zihiye. Dufite agakoresho kadufasha, akamashini kadufasha, dufata umutsima wa avoka tukawushyira muri ka kamashini kakadufasha kwevapura amazi, hagasigara umutsima ufite umutsima w'amavuta gusa. Wa mutsima rero dushyira mu kandi kamashini kadufasha kuyakamura, hagasohora hagasohoka amavuta ndetse n'amadeshi ku ruhande. Ya madeshi tuvanye mu ntoki tuvanga na cya kibuto cya avoka, tukabasha gukoramo isabune nayo ifasha uruhu, kuko ibasha gufasha umurwayi indwara zise, indwara zo kweruka k'uruhu ndetse n'indwara zindi z'ibiheri. Twatangiye gukora mu kwezi kwa gatandatu, amavuta yacu nibwo ageze ku isoko, akaba yarakunzwe cyane n'abantu batandukanye, haba ubwo burwayi bw'indwara za kanseri, za diyabete, umutima ndetse n'izindi, ndetse n'abandi basanzwe muri rusange bifuza kwirinda izo ndwara hakiri kare. Amavuta asanzwe ku isoko amenshi atera kwiyongera kw'amakoresitoro mu mubiri ndetse n'indwara z'umutima. Ibyo bigatuma uyakoresheje bigenda bigahungabanya imikorere y'umubiri, agatangira kwatwa na za ndwara ku buryo bworoshye. Ariko amavuta nayo bitewe n'intungamubiri akungahaye, ibyo twita folate, yinjira mu mitsi ikabasha koza no kuvana bya bihuri mu maraso, mu mitsi. Amavuta akungahaye ku mavuta y'umwimerere afasha umutima gukora neza, akungahaye kuri potasiyumu ifasha umutima kohereza ikigero gikwiye cy'amaraso mitsi. Ikindi kintu n'amavuta y'avoka arusha nk'uko nuko amavuta y'avoka akoreshwa mu buryo bubiri butandukanye. By'umwihariko ku muntu ufite uburwayi, arayafata mu buryo bwa Kinyarwanda agashyira mu biba byabyo agiye kurya kugira ngo abashe kuryamo za ntungamubiri za avoka nk'uko bikwiye. Si ibyo gusa kandi ko na wa wundi warwaye za ndwara yikundiraga ifiriti cyangwa se ukuntu yakundaga ibiryo bikaranze, aya mavuta y'avoka yaje aje kumufasha kugira ngo ye kumva ko hari igikuba kimucitseho akomeze abeho neza, akomeze no guteza imbere umuryango. Nk'uko mubizi mu Karere ka Huye na Karere kamo avoka nyinshi, wasangaga abahinzi ba avoka batabona isoko rikwiye ry'umusaruro wabo, bakabahenda ndetse rimwe na rimwe bagahitamo kuzihera amatungo akazihindurwe bakaziha inka kugira ngo abe arizo zizirira. Ariko nyuma yo kubona icyo kibazo cy'umusaruro mwinshi wa avoka, nibwo twagize igitekerezo tukubwira ni gute izi avoka tubona aha ngaha twazongera agace tukakoramo ikindi kintu cyaba ikigo igihe kirekire kandi gifite quality irenze iyi avoka. Ikintu gikomeye cyane rero umushinga wacu wafashije abahinzi ba avoka by'umwihariko, kuko ntabwo bakibura bashyira umusaruro wabo, baba bizeye ko igihe cyose avoka zizera bazabafite, bagomba gukora umusaruro wabo kandi batabahenze nk'uko byari bimeze mbere.